Amahoro bene data, nshuti z'umusaraba, Imana ishimwe. Hari amagambo Yesu yavuze ngo mbasigiye amahoro ntago nyabasigiye nk'uko ab'isi bayatanga. Imana ishimwe, amahoro akomoka kuri Kristo niyo tubifurije. Muri uyu mwanya mwa Imana duhe kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ni mwene so muri Kristo, Mbanza Pst Theoneste, amahoro ya Kristo nasendere kuri mwe, amahoro atari nk'ay'ab'isi. Amahoro abantu bagira ari uko babonye amafaranga, amahoro abantu bagira ari uko babonye akazi, amahoro abantu bagira kuko bafite icyubahiro, amahoro abantu bagira kuko barangije amashuri, ayatandukanye n'amahoro Yesu atanga. Mbifurije amahoro aturuka ku mwami wacu. Munyemere dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka. Turasoma mu gice cyaho cya 10 umurongo wa 38. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka mu gice cyawe cya 10 ku murongo wa 38. Niyo magambo ngira ngo uyu mwanya tuganire. Uwiteka Imana ashimirwe uduhaye uno mwanya. Ibya Mariya na Marita. Nuko bakigenda bajya mu kirorero, umugore witwa Mariya aramwakira mujyana iwe. We yari afite mwene se witwa Marita. Yaricaye hafi y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo rye. Ariko Marita yarahagaritswe umutima n'imirimo myinshi yo kuzimana. Ariko bigeze aho aramwegera aramaze ati, "Databuja, ntibukubabaje yuko mwene data yampariye imirimo? Wamubwiye akamfasha." Umwami Yesu aramusubiza ati, "Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi. Ariko ngombwa ni kimwe, kandi Mariya yahisemo umugabane mwiza atazakwa." Imana ishimwe. Dusubire mu murongo wa 41. Umwami Yesu aramusubiza ati, "Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi, ariko ngombwa ni kimwe, kandi Mariya yahisemo umugabane mwiza atazakwa." Imana ishimwe. N'aya magambo dusomyemo abantu batatu. Dusomyemo Mariya na Marita bari bafite icyo bapfana, umwe ari mwene se wundi. Dusomyemo n'inkuru z'umwami wacu Yesu Kristo. Hano Yesu yari yabasuye yagendereye urugo rwabo. Imana ishimwe. Yari ari kwa Marita. Imana yacu ni ishimwe. Na Mariya yari ahari. Ariko Marita agerageza guhangayika akora imirimo myinshi nk'uko natwe duhangayika iyo dufite abashyitsi kugira ngo tubazimanire. Bigeze hagati aza kubabazwa n'uko mwene se Mariya atari kumufasha. We nibwo yagiye asanga umwami Yesu arambwiye ati, "Mwami, uyu muvandimwe yaje akamfasha ko ari kumvunisha." Ariko nakunze umurongo wa 41 ari ngira ngo tunaganire. Ngo Yesu amusubiza amagambo akomeye arambwiye ati, "Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi, ariko ngombwa ni ikintu kimwe, kandi Mariya yahisemo umugabane mwiza atazakwa." Imana ishimwe. Dukwiye ngo natwe muri uyu mwanya twige guhitamo umugabane mwiza tutazakwa. Imana ishimwe. Nubwo Marita yakoraga byinshi avunika kwakwanya kwakira abashyitsi ntabwo ari bibi, ariko hari ikintu cyari ngombwa. Kuba umwami Yesu Kristo yari yabagendereye yabasuye cyari gikenewe kwari ukumutega amatwi, kwari ukumva icyo Yesu Kristo ashaka kuvugana nabo. Imana ishimwe, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Reka mvugane nawe, nubwo rimwe na rimwe abantu twirushya muri byinshi, ruhande rumwe ni byiza ariko ni bitarama. Ariko Mariya ngo yahisemo umugabane mwiza, ngo aragenda ajya hafi y'ibirenge by'umwami Yesu, yumva impumeko ya Yesu, yumva imvugo ya Yesu, yumva icyo Imana ishaka kuvugana nawe. Imana ishimwe. Reka mvugane nawe ngo hitamo umugabane mwiza utazakwa. Nta wundi mugabane mwiza ni uwo gukiranuka, ni uwo kwirinda icyaha n'igisa nacyo, ni uwo kwegera umwami wacu Yesu Kristo kugira ngo abashe kukugirira neza kandi abashe kukuneshereza. Imana ishimwe. Marita yagerageza gushakisha, Marita kubita hirya kubita hino. Imana dufashe, ni byiza. Iyi mirimo negeranije n'imirimo imwe n'imwe abantu bajya bakora umurimo w'Imana, rimwe na rimwe ukazasanga baravunikiye ubusa kuko batigeze bahitamo umugabane mwiza. Umugabane mwiza wo kuba hafi ya Yesu, umugabane mwiza wo gukiranuka, umugabane mwiza wo kumva icyo Imana ishaka kuvugana n'abantu bayo. Imana ishimwe. Burya ryo usanga abantu birushya muri byinshi. Ni byiza ko abantu baririmba, bakarepeta, bakagura iniforume, bakagura ibyuma, ibyo byose ni byiza. Ariko ushobora gucunga
nabi ugasanga wabaye nka Marita muri korari kuko wagiye wirushya muri byinshi Imana yacu nidufashe kandi Imana tugire neza wagiye wirushya muri byinshi ariko ngombwa ni ikintu kimwe Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro cyo ngombwa nge natekereje ko ari uko izina ryawe ryaba ryanditswe mu bitabo cy'ubugingo ibyo wakora byose niyo mpamvu Yesu yabwiye Marita aravuga ati Marita Marita urirushya muri byinshi ariko ngombwa ni kimwe Imana ishimwe ni byiza abantu bajya ku miganda abantu bakora ivuga butumwa abantu bakora imirimo itandukanye abantu bakubaka insengero ni byiza abantu bakakora imirimo ikomeye mu rusengero ibyo ni byiza ariko Marita Marita urebe kuba utari kuruhira ubusa urebe kuba utari kuruhira ubusa Imana idufasha abantu bajya muri niba ture bagasenga abantu basenga mu butaya abantu bagasengera mu mazi abantu bagasengera mu mashyamba hantu hashobora kubashyira mu kaga ariko Marita Marita reba utaburi kurushywa n'ubusa Imana yacu nidufashe ngombwa ni ikintu kimwe Imana igushakaho Mariya yahise w'umugabane mwiza ndakwifuriza kuba nka Mariya ukaba hafi y'umwami Yesu ukumva icyo Yesu ashaka kuvugana nawe Imana yacu nidufashe Imana itugirire neza kandi Imana itunesheze ni byiza abantu barasenga gusenga ni byiza ariko Marita Marita reba niba amasengesho usenga atari mfabusa ushobora gusanga wirushya muri byinshi ariko ngombwa ni ikintu kimwe nuko wubaha Imana ngombwa ni ikintu kimwe nuko izina ryawe ryandikwa mu bitabo cy'ubugingo ngombwa ni kimwe nuko witondera ijambo ry'Uwiteka Imana nyiringabo Imana ishimwe nubwo Marita yakoraga byinshi byo kuzimana ariko Mariya ngo aba hafi y'umwami Yesu cyama nawe mu minsi yawe yo kubaho kose ukaba hafi y'umwami Yesu ukumva ijwi ry'Imana kumva icyo Imana ivugana nawe ni byiza Imana ikakugirira neza nibyo abantu ba mu itorero abantu bakagira inshingano nyinshi bamwe bakaba prezida w'amakorari abandi bakaba diyakoni abandi bakaba bavuga butumwa abandi bakaba bashumba abandi bakaba bishop abandi bakaba aba eveke abandi bakagira inshingano z'ikirenga ariko Marita Marita reba utazaka umugabane wibwira ngo ufite umugabane mwiza ngombwa ni kimwe kugira titre cyangwa kuba ku rwego runaka nta kintu bitwaye ariko icyo Imana ishaka gira iyo titre ariko ube hafi y'umwami Yesu harya abantu usanga dutanga ubuhamya myaka umuntu yamaze mu itorero gera kuri mirongo ibyo byose ni byiza ariko Marita Marita urirushya muri ngo muri byinshi ariko ngombwa ni ikintu kimwe Imana igushakaho ni ugukiranuka izina rya rikanto mu cy'ubugingo ukitondera amategeko w'Iteka Imana ukizera umurimo Kristo yakoze ku musaraba kandi ukiringira ko Yesu Kristo ashobora byose ukwiringira ko ari umwami w'amahoro ukwiringira ko ari umunyembaraga Imana ishimwe niyo mpamvu Yesu yabwiye Marita ati Marita we kwirushya muri byinshi we kwigora we kwibabaza we kwitrakasa we ukora ibintu byinshi icya mbere banza ube hafi y'ibirenge byanjye banza wumva icyo umwuka avugana n'amatorero bamba wumva icyo umwuka avugana n'ubugingo bwawe numara kumva icyo umwuka avugana nawe nakubwira igenda ukora ibyo ukora genda uririmbe genda urepete genda ubwirize genda usenge mu butayu aho bishoboka ugenda usenge mu mazi aho bishoboka Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro Imana ugenda ube ku rwego runaka Imana ishima kubaho ariko mbere na mbere banza ku birenge by'umwami Yesu wumva icyo Yesu avugana nawe numara kucyumva ubone kujya gukora indi mirimo kibabaje nuko abantu bakizwa bakaza mu nzu y'Imana cyangwa aho basengera bakihutira kujya mu mirimo ariko batabanje kumva icyo Yesu avugana nabo ngo bamenye umugambi w'Imana ifite kucyo bagomba gukora Imana nidufashe Imana itugirire neza turagushimiye Uwiteka Imana nyiringabo uri Imana ishobora byose kandi uri Imana idahinduka Mwami Imana muri uyu mwanya mbere ya byose nudukore ku maso nutugirire neza duye guhitaho umugabane mwiza tutazakwa natwe tube hafi y'ibirenge byawe tube hafi twumve icyo umwuka avugana natwe Imana hari igihe abantu tujya dutana tukihuta tukajya gukora imirimo myinshi idafite aho yandikwa tukihuta tukajya gukora imirimo myinshi ariko tutumva icyo umwuka avugana n'amatorero Imana duhe kuba ku isoko tube ku birenge byawe Kristo twumve inama utubwira nitumara gufata komando cyangwa amategeko cyangwa ibyo tugomba gukora tuzagende ariko Uwiteka Imana tuyobowe nawe urakoze turagushimiye Kristo cyubaro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu amen.